Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese, ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Yeremiya 29, umurongo wa 11 niho tugiye guhagararamo hano. Turashimira Imana iduhaye umunsi. Nitumara gushimira Imana kandi tubwire Imana ikiri ku mutima wacu, umunsi wacu tuwushyire mu biganza by'Imana, tuwuhereze Yesu, tuwuhereze Umwuka Wera w'Imana abane natwe. Umwuka Wera w'Imana arushaho kutuyobora no kuganza muri byose. Aravuga ngo: "Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, niko Uwiteka avuga." Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, Yeremiya 29:11, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Turacyari mu kwezi ko gutaka, takira Imana. Imana ibyo igambiriye gukora ni ibintu byiza. Abantu bo bakugirira nabi, isi yatugirira nabi, ibihe byagira nabi, imiryango yagira nabi, hari igihe bibaho, yewe inshuti, urubyaro, abo twabyaye, hari igihe batugirira nabi, abo tuvukana. Ariko Imana yaduhaye Yesu, iyi Mana yadukunze kugeza ubwo itanze umwana wayo umwe, iyi Mana yadukunze kugeza ubwo iduhaye ku mwuka wayo, ikaturema mu ishusho yayo, hareruya, yo izi ibyo yibwira kutugirira ni amahoro, ni iby'amahoro si ibibi, ni ibyiza si ibibi, hareruya, ni ibitunezeza. Hari igihe iminsi ituzana mu bibi, hari igihe ibihe bidutereka mu bibi, hari igihe aho twabaye twisanga turi mu bibi, hari igihe kubera aho twavukiye twisanga hari ibibi bidukurikirana. Ariko Imana yo mu ijuru yo mu mugambi wayo, mu gushaka kwayo, mu byo yifuza kutugirira, hareruya, ni ibyiza, ni ibyiza kandi ni iby'amahoro, ni ibituma tugira amahoro, ni ibituma tunezerwa, ni ibituma tugumya kugubwa neza. Niyo mpamvu tuza tukavuga ngo igihe umuntu ari guca mu bihe bibi tugasenga. Gusenga ni ukuganira n'Imana, ukabwira Imana ngo: "Mana, ibyo ugambiriye kungirira ni ibyiza si ibibi, ariko ndi kwisanga mu bibi." Ukabwira Imana ibyo bibi, ukabwira Data wa twese ngo: "Vuguruza ibi bibi, bisimbuza icyiza, kuko imigambi yawe ni myiza, ntabwo ari ibibi." Niyo mpamvu tuza tugasenga, ukabona ibihe birahindutse, ukabona ibintu atarabinyuranyije, ni uko ibyo agambiriye kutugirira ari ibyiza atari ibibi, ni amahoro si ibibi, kugira ngo atureme umutima, kugira ngo imitima yacu ikomere, dukomeze urugendo. Kuko mu bibi turananirwa, turaruha, ubutayu burarushya, ibihe biraruhisha, ibihe bibi umuntu akananirwa. Ariko hari Imana izi igasimbuza ibyo bibi ibyiza, ko n'Imana yasezeranye ibyiza kutugirira neza, imitima yacu ikongera ikanezerwa. Uzarebe iyo Imana igukoreye igitangaza, ukuntu wuzura amashimwe, ukumva uranezerewe. Ni aha nyine imitima yacu ikongera ikaremeka, kugira ngo mbareme umutima, kugira ngo twongere twuzuzwe imbaraga bundi bushyashya, kugira ngo twongere tugire ibyishimo bundi bushyashya, kugira ngo twongere dukomeze urugendo bundi bushyashya, dufate imbaraga z'urugendo. Urugendo rw'ubuzima tugomba kurugenda, urugendo rw'agakiza tugomba kurugenda mpaka tugezeyo, hareruya. Ngo w'ibyo muzabona hanyuma, kandi bikadutera ibyiringiro ko no mu ijuru hari ibyiza, kuko Imana yacu idufitiye ibyiza, kuko Imana yacu idukorera ibyiza. Ntitwakumva ibyiza gusa iyo mu kirere, mu mwuka, kandi na hano ku isi tutari kubibona. Na hano ku isi tubonamo ibyiza, tukazajya no mu ijuru tukabona ibyiza. Ni uku isi ni uko byubatse, hareruya. Iki ni igihe rero cyo gusenga, ukabwira Imana ngo: "Mana, mu mugambi wawe, mu byo wibwira wowe uzi, ni uko uje kunkorera ibyiza. None dore aho narindi naha." Gira ibyo ubwiye Imana. Niba Imana kandi ari yigeze no kugukorera ibyiza, bwira Imana ngo: "Mana, hari n'ibindi bigisigaye." Tukibutsa Imana amasezerano, ibyasezeranijwe. Ukabwira Imana ngo: "Mana, hari n'ibindi byiza ntegereje muri iyi domaine aha n'aha." Imana ishobora kuba yarakoze kuri domaine. Y'amashuri, y'abakoze kuri domaine runaka, y'iby'agakiza, y'ibyo mu mwuka, ariko mu isi y'ibifatika bitarasohozwa, ibyo byiza utarabibona, ibutse Imana ngo: "Mana, ko ari ibyiza bingezeho, niwe narakubonye ahangaha." Ariko se hano, bwira Yesu kino gitondo, ibutse Imana. Reka dusenge. Yo Papa, ndagushimiye, uri Papa mwiza, mwiza cyane. Turagushimira urukundo rwawe, turagushimiye impano y'ubuzima. Kubaho ni wowe ubitanga, nta muntu waduha ubuzima, nta muntu utanga ubuzima, ntawe, ntawubaho, ni wowe utanga ubuzima. Urakoze kutwemerera tukongera tukabaho, tugahumeka ku buntu, tukaba turiho ku buntu bwawe gusa. Icyo ugambiriye ni cyiza, si ikibi kuri twe. Wowe uduhaye kubaho, ibyo ugambiriye ni byiza, ntabwo ari ibibi, ni iby'amahoro. Turasenze ngo usohoze iby'amahoro kuri twe. Turasenze Mwami, ababonaga induru atari iby'amahoro bivuguruze biveho, ahubwo ayo mahoro, ibyo wagambiriye by'amahoro, aba ari byo bidusohozwaho mu izina rya Yesu. Abagirirwaga nabi, Mwami, turasenze, wagambiriye ineza, iby'ineza, ibyiza, Mwami, byari byo bidusohozwaho kuri uyu munsi. Mu mugambi wawe, ibyo ufite kudukorera ni byiza, kuko wabitangiye kera uturema, waturemye mu ishusho yawe. Ibyo ni urukundo rwawe, ni ibyiza wari ukoze. Haleluya! Dutsinzwe n'icyaha cyangwa se icyaha tugikoze, ntiwadutaye, waduhaye Yesu, atuvana mu bibi bw'ibyaha, atwinjiza mu rugo. Haleluya! Twitwa abana b'Imana, duhindurirwa identité, ubu turi abana b'Imana. Ibyo ni byiza, n'ubundi uracyafite ibyiza, ntiyadusize gutyo, duha ku Mwuka Wera wawe. Mwuka Wera w'Imana uri kumwe natwe, ugendana natwe, ubana natwe. Haleluya! Ukorana natwe mu buzima bwacu. Mwami, ni ibyiza, si ibibi. Shimwa Mwami, shimwa Mukiza, shimwa Mucunguzi, shimwa Nyiribihe. Ni ibyiza, ibyo ni ibimenyetso bigaragaza ko ibyo ugambiriye ni ibyiza, si bibi kuri twe. Ibyari bibi bivuguruzwe, bisimbuzwe n'icyiza utuvugaho, bisimbuzwe n'icyiza udufitiye, bisimbuzwe aho twe twarabujijwe amahoro. Mwami Yesu, ko kubuzwa amahoro bisimbuzwe n'amahoro yawe, Yesu Umwami w'amahoro. Ahari ibibi bisikana, ibibi n'ibivemo, bibererekera ibyiza. Turabyakiriye kuri uyu munsi, kuri buri saha y'uyu munsi. Imitima yacu yongere iremeke, imitima yacu isubizwemo intege, imitima yacu isubizwemo umunezero, imitima yacu isubizwemo ibyishimo, imitima yacu isubizwemo indirimbo z'amashimwe, imitima yacu isubizwemo kuvuza impundu, imitima yacu isubizwemo uburyohe bw'agakiza, imitima yacu isubizwemo, haleluya, kongera gukanguka, apana kwijima, ahubwo dukanguke, kuko Uwiteka akoze ibyiza mu buzima bwacu. Haleluya! Kandi uzaduha n'ubugingo, kandi tuzagerayo mu izina rya Yesu. Suka imbaraga z'urugendo, urugendo rw'ubuzima, udusukire imbaraga, urugendo rw'agakiza, umwe udusukire imbaraga mu mwuka, twumve, mu mubiri twumve, tubone. Mwami, duhumure, twe kugenda turi impumyi, ahubwo tubone ko ibyo ugambiriye kuri twe ari byiza, atari ibibi. Urakoze Yesu, twakiriye ibi byiza wazanye, twakiriye ibi byiza ugambiriye kugira uyu munsi, twakiriye ibi byiza utumanuriye, twakiriye iby'amahoro mu izina rya Yesu, amen. Shalom, shalom, umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Ntibagire gukora subscribe niba uri mushyashya kuri iyi channel, kandi usangize n'abandi. Gira abantu ubyukije basenge, bahimbaze Imana, bashyire Yesu hejuru. Shalom, shalom.